Uyu ni umugani wa Gikeri na Rusake. Kera habayeho igikeri kikajya kigira ipfunwe ry'umubiri wacyo, kubera ko kino gikeri cyari gifite umubiri mubi cyane, wuzuye ibiheri, uhanda. Bityo inyamaswa zo mu gasozi zose zikajya ziseka kino gikeri kubera ukuntu cyari gisa nabi. Umunsi umwe kino gikeri cyagiye gusura inshuti yacyo, ariyo rusake, yari ituye ahantu kure cyane. Nuko icyo gikeri kigezeyo, bacyakiranye n'ubwuzu bwinshi kubera ko bari bagikumbuye, kandi icyo gikeri nacyo cyishimira kuba cyongeye kubona inshuti yacyo. Gikeri na Rusake, ubwo ikiganiro bari bakigeze kure, kino gikeri cyatangiye kuvuga ku buzima bwacyo, ukuntu mu rugo bagifata, birirwa bari kugisebya ngo gifite umubiri mubi. Noneho bihubira ku mirari igihe ino sake yabwiye kino gikeri ko rwose ibyo bavuga ko ari ukuri, ko gifite umubiri mubi, ndetse ino sake inagiye urugero rw'ibiheri byenda kugera mu maso. Iki gikeri cyababajwe n'ibyo Rusake akibwiye, ariko nticyabigaragaza, ahubwo kibwira Rusake ati: Ah, Rusake, twaganiriye ariko nibagirwa kukubaza ibanga ukoresha. Wowe ni irihe banga ukoresha kugira ngo ube ubengeranye? Rusake yabwiye Gikeri ko afite ibanga akoresha kugira ahore ari gusa neza, abengerana cyane, yuko nimba Gikeri yiteguye, Rusake ashobora kumusangiza ku banga akoresha kugira ngo ase neza. Kino Gikeri rwose ubona ko cyishimye, gisubiza Rusake kimubwira yuko kose cyiteguye kumva ibyo Rusake byose ari buze kukibwira kandi kikabikurikiza. Yino Rusake nayo itagiye kure, yaratangiye ati: Buriya kugira umubiri wanjye uhore ubengeranye, kugira mporane buno bwiza, umudamu wanjye buri gitondo ashyuhiriza ubuto, ubundi bwamara gucamuka neza neza. Hey, gushyushya ubuto? Mubyeyi, waretse kuca mu jambo nkakubwira ukuntu uzabigenza? Oya, byihoreye, ibyo ngibyo ndabikora. Gushyushya ubuto? Nyamara wa mubyeyi, ushatse wanyumva. Ahubwo reka mbe nigendeye. Basi se reka nze nkuherekeze. Wowe wikwigora mubyeyi, ndijyana. Sawa, kandi nanjye nagiye. Nta Gikeri nawe ntabwo ajya yumva yisi Kigali yawe. Ndi kugira ndangize kumubwira ibyo ari buze gukora, ariko cyanze kubyumva. Reka nkihorere, birakubaho byo birakireba. Icyo gihe nibwo ibintu bibi byatangiye. Rusake yagerageje kubwira Gikeri ko agomba gutegereza kumva inkuru yose ukuntu imeze, ariko Gikeri yigiranye na ndabizi, bituma agenda atumvisha ukuntu ibintu byose byari kugenda. Ntibyatinze, Gikeri yageze mu rugo. Nk'umuntu wese wumvisha igice, aba agomba gukora ibintu nyine bituzuye. Icyo gihe yabwiye umudamu gushyushya amavuta, nuko amaze gucamuka, Gikeri arayegera agiye gukozamo ukuguru. Umugore we arataka, aravuga ati: "Nyabuneka, nyabuneka, rekeraho, kuko ugiye kwiyahura muri ubwo buryo." Uti: "Waretse ayo mavuta akabanza agahora?" Gikeri yanga kumva, bati ngo ibi nibyo Rusake yavuze, ahubwo nakabaye nitereramo wese, nuko ndi kugira making sure nimba kuko ibyo Rusake yambwiye ari ukuri. Iyo niyo mpamvu ngiye kubanzamo ukuguru kumwe. Nyangorora umugore wa Gikeri, kubera ko yari yahanye byanze, Gikeri yanze kumva, umugore wa Gikeri yaramwihoreye, ubundi kiba kibe nuko, kubera ko akaje karemerwa. Nuko Gikeri yafashe ukuguru agushyira mu mavuta. Sinzi nimba ndavuga ngo yarabiye, nimba yaraboroze, gusa ngewe icyo nzi cyo nuko numvishe urusaku gusa. Gikeri yaragiye arabira, ni ukuri isi yose yahise imenya yuko Gikeri yahiye. Icyo gihe umugore wa Gikeri yaragiye yinjira mu nzu kureba utuzi dukonje, arebe ko yashyira ku bushye, naho ubundi akaguru ka Gikeri kari kari guhinda umuriro. Ibyo byavuyeho, ni uko Gikeri agenda yoroherwa, ubushye buri kugabanyuka, baramuhoma neza, asubira muri mood. Ni uko mu gitondo kare cyane umugore wa Gikeri na Gikeri bahise bazindukira kuri Rusake, kugira umugore wa Gikeri abaze impamvu Rusake agenda koshya umugabo we ngo najye kwiterera mu mavuta ashyushye nka kuriya. Uko niko byagenze. Rusake nawe yisobanuye nk'umuntu w'umugabo, abwira uno mugore wa Gikeri ko igihe yari ari gusobanurira umugabo we icyo yakora kugira ngo agabanye umwanda ku mubiri we, umubiri we were gukomeza guhanda, kwari ugushyushya amavuta y'ubuto, nuko yamara gucamuka. Icyo gihe Rusake yaravuze ati: "Nabaye ngeze ku gucamuka." Nuko Gikeri baravuze ngo ati yabyumvishe. Gikeri mba ndamwinginze ngo nareke manze ndangize kumusobanurira. Gikeri barahakanya, ahubwo aravuga ati ngo ngende yigendere. Namubwiye ati namuherekeze, umugabo wawe nabwo arabihakana. None uri kubona nari gukora iki rwose wa mubyeyi we? Nyangorora umugore wa Gikeri yabajije Gikeri nimba ibyo ari kumva ariko byagenze. Gikeri nawe avuga ko ariko byagenze. Nuko Nyangorora aravuga ati: "Nimba ari gutyo byagenze, Gikeri naze tugende, kuko azize amatwi ye." Kandi koko niko kuri, uba ukwiye kumva cyangwa se ukumvira. Iyo utabikoze, ingaruka zikugezeho urazirengera. Ni ukuri rwose, tudaciye kure, urebye Gikeri azize kutumva kwe. Aha nanone reka mbashimira ati mwakoze kumpa umwanya. Nanone iyi ni intego yacu tugezeho y'ino migani. Kora subscribe, like, share and comment kuri iyi channel, ubundi dukomeze kubana umunsi ku wundi.